Nyemerera mujyane paradise tugende dufilinga. Nyemerera mujyane paradise tugende dufilinga. Kaze kabisa umuzigo ni fresh. Ewane so my people. Como ubibona ewane today ni umuriro kabisa. Basani banyu naba basani uko ari babiri. Ya John Key bimeze bite? Yo mumeze bite? Bwana first legend kabisa ndakubona. Man namuona kabisa mtoto wa Rubavu. Ya man ewane no gutya no ewane today ni show time kabisa. John Key. This wala gutya ewane aba members wa gutya aba fans wa gutya wamazige kinini bakumbaza kabisa. Okay. Ngo wari waragiye he gutya ndara mupaka. Ndakubita bakiyamija. Shisipatike modo moche. Bakira mu kigombo. Utubuca kubita puli. Ya man. Kabisa. The first legend. Yo. Ewane ndakubona cyase kabisa. Meze bien. Kya kabisa. Faster. Yahita gukubita kakwica. Gusa nibyo byose mbabona ari ubusa abantu baba kapo gupfa kandi kububwa kuki ukomeza kuduciraho pressure wallahi. Akirari kashinyoza Chaze wallahi noneho uno munsi gutya urumva Sasa John Key ndakubona umeze neza kabisa gutya bwana nese wallahi mu bubiko gutya ngo vipi ko tari kutubwira gutya ko dutegereje igihe kinini kabisa mu bubiko reka bivuge sometime ndagutama kalipi wallahi gucya kabisa bwana mwana doshi first legend bro nese wallahi makuru y'iminsi ngo byari byifashe gute wallahi iminsi biracamo kabisa ebana ndi gushima imana kabisa ni gutya ashima ali ibintu birimo biragenda fresh cyama gafaranga kabisa ndaboneka. Nyemerera mujyane paradise tugende dufilinga. Nyemerera mujyane paradise tugende dufilinga. Kaze kabisa umuzigo ni fresh ewane gutya ubona nyine namwe wala ukuntu niyambariye to ya gutya nyine abafana ewane gutya bambwiye ngo ngusuhuze ngo baragukunda cyane za bindi byabo to nawe urabyumva ndabisi kumunda barankundana nubwo byaba ariko nanjye mbahorana ku mutima kabisa no mpamvu nanjye mbavuga nyine Imana igibamera umugisha kuko bakomeje kunkurikirana to nisunguri kubatangariza abafana babo batangarije ke muri iyi minsi ya boro bita so much n'ubundi giye kubasorera urumva na boro ninyishira hanze ndabizi man ira boro izazamuka cyane tu I love you so much. Wallahi kuba John Katayizi si wallahi bwana gutya ndikumva kabisa umuteguro wawe John Key wamugezeho ukiri mu bubiko ngo tuzamaniga gabanya ubusazi ugenda nk'abafarisere kandi uri umujizi fata keke ugabanye soniteke ugabanye uburofa turi bukore na fete iri joro byo turi bumwe n'amafege fata whisky dukore geste wallahi ewane iki gihugu tugiye kugifata gutya man mugiye kugifata gutya kabisa kigiye kubicyanyu niki John Key ndakubona umusaza kabisa gutya ewane bro cyazi kabisa no John Key wallahi ngo byifashe gute Ubaye ni 40 60 40 ushakubaze ntabwo wallahi umva mugusabyo turi mu miti mikuru aho buri wese ashaka kujya mu bakuru one time ngende kumwe na gakuru arakubita back maze asubire mu bakuru sasa John Key none wallahi amakuru y'iminsi wowe gutya abafana bari kumbwira ngo ntabwo weruka kubatamo imizigo mishyashya zestaye gute cyangwa imizigo mani irahari umuzigo bitanyemerera wallahi twavanye no muri iraboro cyangwa mani urabitse batama kapela bica kabisa. Nyemerera mujyane paradise tugende dufilinga. Nyemerera mujyane paradise tugende dufilinga. Kaze kabisa umuzigo ni fresh ewane gutya wallahi kabisa mani guca nyine tu ibyo nkubwira ubifatanye imikino ica first legend nyine wowe ngo hari akabazo ufite ukuntu abafana bawe ngutangiye kubaryamisha bora sinzi ikibazo ufite kabisa baraza kwihangana gato yaranjye ari amafaranga ndi gukusanya wallahi ntabwo ibintu byari byacamo ngambu nyine ako nyine banyitege mari banyitege mari rebo yanjye nyine to ari ibintu kiri gukurikirana fresh ariko ndakeka mu minsi iri imbere abantu tuzatumeze neza to zamuryoshye yego ndakeka bumvise nicyo kibazo bari bafite gusa nyine hari n'abambwiye ngo mbabarize John Key
John Key gutya kabisa ngo mu buzima bwawe nyine mu buzima busanzwe tunguba wifashe gute kabisa ngo wowe nyine ngo biba byifashe bite ubuzima busanzwe Imana nyine tugomba kwitonda cyane icyo cya mbere nyine twebwe tukanakundana bya danje nkubwiye n'ikintu cya mbere Imana igihe nasanze muri iyi si nyine turimo usanga nyine abantu benshi nyine tugenda twamamara ariko twakamamara twagera hejuru bagatangira kwangana nyine urwango urwango bro ni hasi mani urwango kabisa urwanye kabisa urwango mani ndi kubona muri iyi minsi birimo gukora mani indirimbo mfite nyine ko mukuvuga ati bivuge mani bibishe mu mutima wawe iyo ngoma nyine nayo ni nshyashya tu bivuge bro niko bayita mani bikocore kabisa ayo kabisa ugomba kuyibika nyine ukayizirikana bakora muri arine tubakoreye wowe na Fast Legend tungo hari umuzigo mufitanye kabisa mani nyine tu uriya muzigo gusa nyine hari abantu bambwiye ngo muri mwebwe ngo hashobora kuba harimo ngo umuntu ngo wandikiye undi nyine akamukubita imirongo ibyo bintu vipi wana wapi nibazana kubeshe bro nyine twandikira hamwe mani ngo ni twin vibe murumva twin vibe nyine barabisi nyine twe tugiye guhindura ba Dream Boys man urumva gutya kabisa wana ni the future bro dufite azaza heza kabisa tazaza kabisa mani gutya kabisa nyine twebwe ni vibe kabisa mani tukabatamo imizigo bro sibyo imizigo yatanje kabisa mugomba kubatamo ya mani gusa nyine Fast Legend gutya hari amabanga ndi kumva hanze gutya ibintu biri gucicikana sinzi niba ari ibihuha cyangwa wowe gutya gusigaye wandikira ngo abasani hanze gutya ukuntu kwaje nyine tu ya urumva nyine buri akazi ni akazi tu naye mba ndi kureba nyine abaniga barenze nyine man ndandika bro urumva ndandika kabisa yewe nanzi kwandika indirimbo urumva magambo kabisa ibintu byiza nyine tetushe nziza tu ni gutya kabisa no gufinyora n'abambwira bana ba Bruce Melody bande bose ba Chrisizi ngi urumva ngi bushari namwandikira urumva bana ba Kenisor man barabaniga bose badari nanone man bakizamuka gutya kabisa man dufite amaraso ashyushye bro niyo mpamvu nyine nabo mbasaba man buryo uyu umuntu afite impano nyine iyo mani ikagipfa ubusa hari abantu bagakwiye kumufasha bakayizamura buriya n'ibyo bintu ikazamuka bakayibyaza umusaruro cyane kabisa ebana ndabakeneye anareba n'ino video ya nyira na support nta kibazo gusa nyine John Key hari ibintu wakomeje kukubaza urabyirengagiza gutyo ukuntu sinzi niba udashaka kubivugaho gusa abafana bawe bakomeje kubimbaza ku bwinshi iyo gutya abafana bagera nko mu bihumbi bingahe bakomeje kumbaza ngo mu buzima busanzwe nyine ngo mbese ngo biba byifashe gute ukunda iki nyine mu buzima busanzwe bwawe gutya ukunda life nyine mani nyine mu buzima bwanjye usanga umuntu akunda byinshi ibintu by'umwihariko noneho ukunda kabisa niko kuri kabisa ababwire bumve ikintu ukunda cy'umwihariko bavuga cyane nyine nabo bakatwumva mani ikintu nkunda cyane ni Imana n'ababyeyi ko biba bimeze kabisa agakurikiraho mani n'umuziki mba ndimo nyine mbese n'akazi ukora nako uba ugakunze ibya hatari nyine byose tugomba kubikunda tukabifatanya ko kuri kabisa ubwo nyine gutya abafana bawe bari babimbashijeho bya hatari mani umuziki kabisa ndakeka bumvise kabisa gutya ntanawupfira bro yababwiye kabisa yabarangiye kabisa gutya ngo nawe ngo waratuje cyane ngo ntabwo kibatamo bolo zimeze fresh sinzi kabisa ikibazo cyabaye mani nyine bolo zirahari nuko nayo nyine nuko nagiye mbikubwira tariki 5 mani tariki 5 bro zukwa kangahe buri kwa kabiri bro yabigiye hanze tubatanyemerera bro nyine ni bolo ya Saint Valentin wallahi karaka bolo siko kuri no gutya Saint Valentin bafite bolo kabisa ugomba kubatamo imeze bien mani mugapfundikizo bro ayigize gutya kabisa iri mu bubiko mani babyita mu bubiko mugasika gusa nyine nanjye wallahi 2 boys nanjye arakantu nashakaga kubwira abafana banjye wallahi batemo nari kabisa ngo baba barimo kukumva gatanu ku kandi man nanjye ari umuniga ndikwemera mwino minsi man yoga abahanzi nago abahanzi dukunda gupingana ko nyine buriya man iyo umuntu akurenze ujye yamanika tusibyo man yamano kabisa respect ari kabisa yumve ko yumve ko umufana ni grand frère man urumva ndamufana kabisa ura muniga man ararenze pe respect man mukuri ingofero kabisa
uri ingofero nyine Fast Legend gutya nawe nyine nk'umusana ukizamuka nawe urabyumva nyine utaragafata nyine ukishakisha kabisa. Nuwe musani mu Rwanda ujye ubona kabisa ukavuga unyungwe ewane ngo ukayamanika nyine tu yaba hano tu yaba hano no wadanje yaba nyine njyara akabazo nari mbafite nyine tu n'abantu b'abastari nyine ewane muraza ukansubiza kabisa ntari ndabizi murakabona ibisubizo nyine ibyo nyine tubaze ntari tubaze bro man tubaze kabisa nyine akabazo nari mbafite kameze gutya wallahi ni namwe murabona industry y'umuziki w'Kigali nyine keje ni nayo Gisenyi urabona harimo different nini cyane kabisa ewana different irimo umubona nyine hakorwa iki nyine kugira ngo nyine industry yani Gisenyi igere ku rwego nk'urw'Kigali nyine nk'urwo nk'umurwa kabisa ewana nyine man ikintu cyakoze cya mbere man urebye nyine music yanga y'Rubavu hasi bya danje man ari ukuri umuntu akora bya danje ariko man nahaguruke nava hari bro ariko iyi Kigali man yakora man ukabona ari mitandukanye bisa John Kid nanjye nkunganira ubundi man sharp nyine abasani n'inahanga y'Rubavu nyine ntago bashigikirana man urumva yumva ko wakora ikintu nyine yawe ukikorera nyine ugahasoringa ku giti cyawe tu man ukifasha yourself man urumva kandi nyine urumva kuzamuka byamanza byakugora tu n'imyaka ingahe yashira nta kintu wari wagira kubera ko ufite abantu batagushigikiye ufite abantu bakurwanya nyine muri make nyine nawe ufite abantu gisabwa nyine no gushyigikirana kabisa gufashanya gushyigikirana imba mugenzi wawe abonye akoze indirimbo mu stage yo inanga bameze neza se cyangwa n'iki gutitabwaho nyine tu ibintu by'imizigo ukuntu nyine nta bintu nyine ni kwa kundi usanga ibintu nyine biri kuba ariko nyine uri kubona ko kwamamara biri kure cyane ubona ko bikiri abantu byatanje mbisi urabona mu murwa nyine iyo wabonye umuntu uri gutera imbere wa ukuntu bibatera amatsiko n'amashari byose bivuga n'amashari muri Two Boys biragora kandi birababaza kubona mugenzi wawe ari kuzamuka man urumva yawe nyine mwakimwe n'umuhungu wa Two Boys n'abasani bacanga kabisa bari badutaramiye bateka mwababonye kabisa nababazani ikibazo mwari mufite cyashize ya man John Kid sasa abafana bawe gutya usoje ubabwira ngo iki nyine tubasize cyambere je nababwira bro man gushyigikira nicyo cyambere man cyambere kora subscribe share comment bro cyo cyambere man ndakaba yawe nese gutya ni gute umufana yawe ngo umufana wawe yagera ku muzigo wawe nyine akaworenga adakoze ibyo byose kabisa kabisa bakuri imizigo yacu P7 record ngo kabisa man bikure nk'akazi ukora uri kwikorera man abanyarwanda kadukunda ni ngo nyine umufana arabyumva kigera kuri P7 record agomba guhagarara akamanza kureba ibyari byo Fast Legend batemo nyine muhungu nyine n'icyo wallahi imanutse ngiye kurenza aho ngaho nyine urumva byaba ari ugushaka amahane gusa nyine man subscribe share na comment turabikeneye kabisa nta n'ikindi kandi murakoze kubana natwe mwakoze kuza kabisa ewane naho ubutaha ciao